FAN TV. Tugiye kubasuhuza abakurikiye YouTube channel yacu, aho tugiye kubagezaho amakuru ajyanye na Fred Gisa Rwigema. Gisa Fred Rwigema ni intwari iri mu rwego rw'imanzi, rumwe mu nzego eshatu z'intwari z'u Rwanda. Izo nzego eshatu ni Imena, Imanzi n'Ingenzi. Urwego rw'imanzi ari narwo Fred Gisa Rwigema arimo rushirwamo abantu baranzwe n'ibikorwa by'ubutwari bihebuje kandi bakaba batakiriho, bakaba baratabarutse bitangira igihugu. Ibi bikorwa birimo kugaragaza ubwitange, batizigama, kwigomwa inyungu bwite hashyirwa imbere inyungu z'igihugu zifitiye akamaro gahebuje imibereho rusange y'Abanyarwanda. Kubera ubutwari no kwitanga bwa Fred Gisa Rwigema, yaguye ku rugamba yari ayoboye rwo kubohora u Rwanda ku itariki 2 Ukwakira 1990, ubwo yari umugaba w'ingabo za RPF Inkotanyi, Rwanda Patriotic Army Inkotanyi. Yaguye ku rugamba rwo kubohora u Rwanda yatangije ariko ntarusoze, nubwo abamusimbuye batigeze bamutenguha. Tariki ya 1 Ukwakira 1990 ni umunsi utazibagirana w'itangizwa ry'urugamba rwo kubohora. Naho tariki ya 2 Ukwakira 1990 ni umunsi Fred Gisa Rwigema yatabarutseho. Yaguye i Kagitumba, ubu ni mu karere ka Nyagatare mu ntara y'Iburasirazuba. Fred Gisa Rwigema yavukiye i Ruyumba tariki ya 10 Mata 1957. Ubu aho yavukiye ni mu murenge wa Nyamiyaga ho mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo. Yabyawe na Anastase Kimonyo ndetse na Gatarina Mukandirima. Ahabwa amazina ya Emmanuel Gisa. Yashakanye na Jeannette Urugene, bakora ubukwe tariki ya 20 Kamena 1987. Nyuma babyarana abana babiri, umuhungu n'umukobwa, ari bo Gisa Juni na Gisa Teta. Intambara n'imyivumbagatanyo yabaye mu Rwanda mu mwaka w'1959 n'1960 yaranzwe no gutoteza no kwica Abatutsi, ndetse na Anastase Kimonyo se wa Fred Gisa Rwigema aratotezwa, aranafungwa, amara umwaka wose muri gereza. Nyuma umubyeyi we afunguwe, umuryango we wabanje guhungira muri Paruwasi Gatulika ya Kamonyi. Nyuma bikomeje kuba bibi, bahungira mu gihugu cya Uganda, ari naho yakuriye. Bakigera muri Uganda babanje kuba mu nkambi y'impunzi yo muri Ankole. Nyuma mu mwaka w'1966 bimurirwa mu nkambi ya Kankuge mu gace kitwa Toro, aho bari kumwe n'izindi mpunzi z'Abanyarwanda bari barahunze intambara yo gutotezwa yarangwaga mu Rwanda muri icyo gihe. Akigera muri iyo nkambi, Fred Gisa Rwigema yahise atangira amashuri ye abanza, ayarangiza mu mwaka w'1972. Kuva mu bwana bwe, Fred Gisa Rwigema ntiyumvaga neza impamvu ituma ababyeyi be n'umuryango muri rusange barahunze, ndetse yahoraga nibaza impamvu badataha ngo bajye kuba iwabo mu Rwanda bave mu buhunzi, ariko bakamubwira ko mu Rwanda bitoroshye kuko n'abashatse gutahuka bahuye n'akaga gakomeye karimo no gutakaza ubuzima bwabo. Fred Gisa Rwigema yakundaga akarasisi ka gisirikare cyane, bigatera umuryango w'impungenge cyane nyina Gatarina Mukandirima ko gukunda ibijyanye n'abasirikare cyane byatumaga bakeka ko bishobora kuzamuviramo kureka amashuri akigira mu gisirikare. Arangije amashuri abanza mu mwaka w'1972, yahise akomeza mu mashuri yisumbuye. Yatangiye mu mwaka w'1973 mu kigo cyitwa Mbarara High School muri Ankole. Nubwo yari akiri umwana, yahoranaga inyota yo kumenya amateka y'u Rwanda kandi yakundaga kuganiriza abantu bakuru nabo bari barahunze bava mu Rwanda, bari batuye hafi y'ishuri, akababaza amateka y'u Rwanda. Mu bantu bakomeye Gisa Fred Rwigema ahuriye nabo mu mashuri ndetse bakaba inshuti zikomeye,
bagatandukanwa n'urupfu harimo Paul Kagame ubu wabaye perezida w'u Rwanda kugeza ubu. Amateka y'u Rwanda n'ay'ibijyanye no kubohora u Rwanda wayavuga utibanze cyane kuri izi nshuti zo mu buto zaje kuba icyomoro cyomoye imitima y'abanyarwanda benshi, dore ko imitekerereze yo gukunda igisirikare, kwitanga no kwanga akarengane ari ibintu bari bahuje cyane ubwo biganaga. Bombi baragendanaga kenshi bagasura abakuru bazi amateka y'u Rwanda, bagahora bafite inyota yo kurushaho kumenya igihugu cyabo cy'amavuko, kandi bagahora batekereza icyo bazakora kugira ngo akarengane n'itotezwa bakorewe bihagarare burundu no ku bandi banyagihugu bumva ko babikorerwa. Fred Gisa Rwigema yakundaga gusoma ibitabo y'abaharaniye kubohora ibihugu byabo nka Kame, Nkrumah, Mao Tse-tung ndetse na Fidel Castro n'abandi bagiye baba abantu b'indashyikirwa ku isi. Aho yigaga yahoranaga ishema ryo kwerekana ko ari umunyarwanda kandi akunda kuvugisha abo bigana Ikinyarwanda nubwo bavugaga indimi z'amahanga, bigaragaza ko urukundo yari afite u Rwanda rwahereye mu buto. Mu mwaka w'1974 Fred Rwigema nibwo yaje kureka amashuri asanzwe ajya mu gihugu cya Tanzania gukurikirana imyitozo ya gisirikare na politiki. Aha we na bagenzi be bari bahamagajwe na Yoweri Kaguta Museveni ubuyobora Uganda, bashakaga kuzarwanya ubutegetsi bw'igitugu bwa Idi Amin Dada wategekaga Uganda muri icyo gihe. Muri Nyakanga 1976 nibwo Fred Gisa Rwigema nabo bari kumwe harimo inshuti ye Salim Saleh bakomereje imyitozo mu gihugu cya Mozambique, aho bahuriye n'abandi basirikare barimo Colonel Musito waje kuba umwe mu basirikare bakuru b'ingabo zari za FPR Inkotanyi zatangije kandi zikanatsinda urugamba rwo kubohora u Rwanda. Fred Gisa Rwigema yatangiye kumenyekana cyane mu mwaka w'1979 nyuma y'intambara yakuye ku butegetsi bw'umunyagitugu Idi Amin Dada mu 1980. Igihe cy'amatora y'umukuru w'igihugu Fred Gisa Rwigema yari mu basirikare bakuru bacungaga umutekano wa Yoweri Kaguta Museveni wayoboraga umutwe wa EPM, Uganda Patriotic Movement. Umutwe wari ufite umwihariko mu gihugu kuko utari ushingiye ku idini cyangwa ku bwoko nk'uko byari bimenyerewe. Kwa 11 Gashyantare mu 1981 hamwe n'abandi basore 27 barimo abanyarwanda babiri aribo Rwigema Fred na Paul Kagame bafatanyije na Kaguta Museveni batangije intambara yo kurwanya ubutegetsi bw'igihugu bwa Obed. Kuva mu mwaka w'1985 Fred Rwigema yakomeje kuba umwe mu bayobozi bakuru ba NRA, ishami rya gisirikare rya RNM, ari naho yaboneye umwanya wo gukomeza gutoza intambara abanyarwanda, akababwira abanyamahanga yabagamo agaciro ko kuba umunyarwanda. Fred Rwigema yagiye agira imyanya ikomeye muri NRA ndetse aba n'uwungirije umugaba mukuru w'ingabo. Icyo gihe Rwigema yasabwe n'ubuyobozi bwa NRA kwinjiza abasore barangije amashuri makuru mu gisirikare, maze abanyarwanda binjiramo ari benshi, babona uko banatangira imyitozo ya gisirikare yo kuzabohora u Rwanda. Muri aba basore harimo na Kagame Paul waje kuba umugaba mukuru w'inkotanyi nyuma y'urupfu rwa Fred Gisa Rwigema rwo ku itariki 2 Ukwakira 1990, aza no kugeza ku ntsinzi yo kuwa 4 Nyakanga 1994. Bityo intego yo kubohora u Rwanda iba igezweho. Fred Gisa Rwigema n'itsinda yari ayoboye ry'abasirikare babohoye u Rwanda bazirikana ibikorwa by'ubutwari byamuranze. Abanyarwanda benshi nabo bubaha cyane izina Fred Gisa Rwigema kuko yabuze ubuzima mu gihe yashakaga kurokora ubwa benshi. Icyiciro cy'intwari kizwi nk'imanzi Major General Fred Gisa Rwigema agisangiye n'umusirikare utazwi izina. Umusirikare utazwi izina ni ingabo ihagarariye izindi ngabo zose z'u Rwanda zitangiye igihugu, zagoye ku rugamba cyangwa zashoboraga kurugwaho mu gihe cyahise, icy'ubu ngubu n'ikizaza zirwanira igihugu. Hari bimwe na bimwe ahuriyeho na Che Guevara, nza kuvuga hasi. Abamuzi bavuga ko yavugaga make
ahubwo agakunda gutega amatwi. Yakundaga kuganira n'abakuru abaza amateka y'u Rwanda. Hari ibyo ahuriye na Che Guevara kuko nawe yarwanye intambara nyinshi. Yagiye muri Filimora muri Mozambique mu ngabo zari ziyoboye na Sumana Machel. Yabaye mu ngabo zakuye Idi Amin Dada ku butegetsi, ndetse yari mu ngabo zakuye Milton Obote ku butegetsi. Ibikorwa byose by'ubutwari yari amaze gukora, amaze no kugera mu nzego zo hejuru i Bugande. Yasanze kuba muri izo nzego bidahagije, ahubwo agomba gufasha abanyarwanda gutaha. Ku bw'amahirwe mabi, ku munsi wa kabiri bageze mu Rwanda, ku itariki 2 z'ukwezi kwa 10 1990, umwanzi yahise amudutwara. Fred Rwigema clearly prefers to listen than to speak. We were going on Friday, and then some of us decided to we could stay, but we stayed Monday. And then we saw them all come down. It was too late for us. But they were all right with it. But they had all the covers all over, all around. Joined by the parish especially. They came up here. Sister Mary. Sister Mary is at first shocked when Rwigema extends his left hand in greeting instead of the right, until she is informed that the right arm suffered injuries, which again Rwigema does not dwell on or explain. Clearly, these servants of God had not seen a well-behaved soldier in many years until NRA arrived at their convent. They broke into the college, the houses, and they check kidogo. Wakasema kwamba hapana, kwamba hili jambo sio tu. Na wale ambao wanaendelea na mazungumzo vile wanafahamu jambo hili. Lakini vile sio mzuri kuacha askari wetu bila kujua kitu gani. Fahrenheit TV.